Kino navuga ko warugoye kubera ko yari match ya mbere urebye twagerageje muri match ya kubera abona n'ikibuga n'ibibuga by'inaha ntabwo twari tumenyereye muri match ariko uko biri twagerageje kandi ndacya resulta twabonye ntago ari mbi n'ejo dufite match twabikosora nta kibazo ukurikije umukino mukinnyi uvuze ko n'ejo mwabikosora ariko wavuga ko amakipe musigaje ari mu rugo ariko bishobora kugorana icyizere kiraturuka icyizere cyaturuka hagati yacu twe mu bakinnyi nk'uyu munsi habaye communication itari nziza mu kibuga navuga ko ari ukubera ko tutabonye umwanya munini wo kwitegura bitewe n'igihe twagereye ahangaha n'igihe abandi bari bahari ariko ndakeka ko uko tubonye ishusho ya match ya mbere ejo bizatubera isomo mu gukosora ku ruhande rwawe ndakeka inyuma n'imikino ya mbere mpuzamahanga wakinnye muri Piasa ni ikintu wakiriye gute ni ikintu nakiriye cyiza kuri kariyeri yanjye kandi kizanayizamura kubera Imana umuhungu wa Mafisango afite izihe nzozi gutera ikirenge mu cye nkazarenza aho yari agereje uyu munsi uganira na mama hari kubwira iki nk'umuhungu uri gutera ikirenge mu cyapfo akenshi aba afite ubwoba ariko nta kundi yabigenza ariko ni ukunshyigikira nta kundi akomeza kumpushinga ari mu bantu ba mbere batuma nakira umupira kubera ukuntu anyinspira cyane ku bwoba bw'iki bitewe nyine n'ibyo yagendaga abona kuri papa gutya kwitwara imico akavuga ati abakinnyi gutya na gutya bikagenda bimutera ubwoba ariko akabona ko nta yandi mahitamo kubera ko aribyo nahisemo kandi nanabikunda just bigatuma mpushinga nanjye